Tuzamuri Imana icyubahiro twese. Tuzamuri Imana icyubahiro cyane. Tuvuge cyane haleluya. Haleluya. Uko ngira magara ziziwe zirita aragira icyavuga zirambo usange mutima nakubabariye uko ngira amagara ziziwe zirita aragira icyavuga zirambo Mashwe n'ururimi rw'amahanga. Bwana sifiwe. Tugiye kuramya mu kizuru. Yeni, siko. Turamye mu ndimi zose. Turanava. Hakuna
Baraka zote za ulimwengu wa roho. Amen. Kandi dukome mu mashi senda igabanya icurange nyine kuri hasi. Tuvuye wanafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Amen. Za ulimwengu wa roho. Dusubire mo kandi za ulimwengu wa roho. No. Asifiwe. Hallelujah. Ukunguku haligiye kimwe bageza bava ngo Rwanda ni ndogo. Naha ni hatoya. Tugize ngo dusirimbe birambuye kuko tudusirimba twabyiziranye. Abasirimbi bazasirimba isirimba neza. Hazahubwo dusa naho twasiganye. Ako twanga bakoma mu mashi gusa bukeya nitumara birajana ni wakati twahawe. Asifiwe. Hallelujah. Dusubiramo tuvuge ngo nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Wow.
turangira akantu tuza gutangira wakati kandi tujane kujya turi mu kujana nawe yagira usura ku mutonge ntoki umundekere
Hagishobora kuvuga kitakora tikangwa n'amacumu cyangwa imiheto itabaye ntawushobora kuyitanga imbere iyo ni itameze abantu hagishobora kuvuga kitakora tikangwa n'amacumu cyangwa imiheto Nagishobora kuvugita wawe tikangwa n'amacumu n'imiheto itabaye ntawushobora kuyitanga imbere nagishobora Yeah.
niyeragamira umutima we utaziyadurishije icyari cyo cyose kigamira niyeragamira umutima we utaziyadurishije icyari cyo cyose kigamira Yobera abanya
You've done so much for me, I cannot tell you. You've done so much for me, I cannot tell you. If I have 10,000 times, still won't be enough. Chukunga kama lele, uwe kaburi. Chukunga rodo mo, iti kule, iti we. Washalarenda to Jehovah, for he has done so very much for me. What kind of again? Washalarenda to Jehovah, for he has done so very much for me. Washalarenda
mufashe indirimbo mutazi mukarimba gutyo nimwe ba mbere kandi Imana ibaho umugisha. Imana izire bikiri ku mutima. Ari byo utazi indirimbo akaba ari weza ndiba kurusha umuntu yizi atukuze. Uzagomba kutubwira kaza kwezi iminota. Yesuwa aravuga ati niki cyatumye utugwa nabi, nawe Uwiteka arakurwa nabi uyu munsi. Amen. Usubiremo. Bagezeyo Yesuwa aravuga ati niki cyatumye utugwa nabi, nawe Uwiteka arakurwa nabi uyu munsi. Amen. Mwami Yesu, uteye ubwoba k'ingabo zigendana kunesha Mana. Ijambo ryawe rigiye kuvugwa muri uyu mwanya, muri izi saha. Uvuge twebwe ndituvuge, imbaraga zawe zimenyekanisha mu izina rya Yesu. Amen. Kunda guhagarara ngasi amenya impamvu kandi wenda no kunabera ariyo dushaka gutanga. Tugomba amen. Amen. Mwongere ijwi tuvuge ngo amen. Amen. Buragorobye kandi ibikorwa ni byinshi niko bavuye kutubwira. Ndatekereza kuko nanje nihuta, ndagerageza gukunda ibintu byose kandi nimari deliverance. Imana ibaho umugisha, umushumba nabo bakorana ndetse n'abakristo. Yesu mujuru abaho umugisha. Muri inshuti zanje ejo nimubona ngarutse mutantumiye cyo si kibazo kandi sinzatambuka wenda ari ngombwa ko sibiraha ariko cyumweru zasendera aha ari kibazo kirimo. Abakristo bari gutarama. Yesu mujuru abaho umugisha. Imana ibagirire neza. Dufite abene data batwitangiye badufitiye protokole hariya hirya bavandimwe. Imana mujuru abaho umugisha. Nta kundi twabagira usibye kubasabira umugisha. Muri ibyo rero ngo hakuna cha kuwapa kuliko matendo yenu, Mungu atawalipa yeye mwenyewe. Bashimira umuvandimwe nagukunze cyane bikomeye bitaho. Imana Israel igirire neza. Bashimira madamu kandi mwaye karibu nakaze cyane. Yesu mujuru aguha umugisha. Ari kibazo kwegereza umugore w'umutima yaje imbere yaje musanga inaha kukera twafatanyije ivuga butumwa rero twarifatanyije kera ari byo azayemera yifashije ibingibi turi. Amen. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo kurwana intambara, pigana vita ambavyo Kristo anapata ndani faida. Kurwana intambara Yesu afite mu nyuma nuko gusa mvuga gusa kurwana intambara Yesu afite mu nyuma nuko se ujya mucoza gihe konde bagute tuje kuri senta yaracuranze neza kutuka nadu turanga tumuhambire papa turanga kwa konti tweka banka babishinga mwanya mutoya kujya bacuranga tuzakantu kwisimo kugikunda kandi yego tubatama muri mugoroba ndihuta kugira ngo tutarama ndihuta pe turanga papa.
gutambira Imana ariko reka ntambuke mu bindi none abasaza gati babaje ariko reka naje mbabwira ngo muri mugoroba kundisha igitabo cyacu ndikibabwira umwana muto kugira ngo tujanire Bibiri ivuga ngo igitabo cya Yeshuwa ni igitabo cya Vita. Igitabo cya Yeshuwa ni igitabo cya ushindi, ni igitabo cyo kunesha. Igitabo cya Yeshuwa ni utimilifu wa ahadi ya Mungu, ni nyuzo y'Imana yavuze, ni nyuzo y'ijambo ry'Imana yavuze. Imana yabwiye Abrahamu arabwira ngo nzabajana mwongere kandi masubiri wanyu. Icyo kintu rero Yeshuwa ndiye ametimisha ahadi hii. Mose yayitangije aratangira ava muri Egiputa yambuka inyanja Shamu abanyuza mu butayu biranga barangiza asingiriza umuhungu yakundaga Yeshuwa ariko papa Imana bagiye kukugira kandi kirango none basiga umwanya n'umwanya uwo munsi w'ibirori habaye akabaga gakomeye cyane byari bibabaje cyane. Yeshuwa ni nani? Reka tuvuge Yeshuwa uwo ari we. Yeshuwa ni mwene Nuni ukomoka mu muryango wa Efurayimu, ni makomo. Yeshuwa yavukiye muri Egiputa, ni kimwe na Mose n'abandi bose batabashe guruka muri Kanani. Yeshuwa yavukiye mu gihugu cya Egiputa, nyuma yavukiye warangize gusabaho basomaga ibitabo bakavuga gusa ngo bazotaha. Ilikuwa ni histori, yari amakuru yakurira ku makuru ngo buke Mose atangiza urugendo rwo kubakura mu gihugu cya Egiputa no kubatahana. Ngo bagaze mu butayu, Yeshuwa atarangwa n'abagabo 12 kuja gutata igihugu cya Kanani. Warangize Yeshuwa aragenda ajana na Kalebu n'abandi bagabo 10 ngo bagera mu gihugu baragitata barakitegereza, barakireba barakitegereza ngo barangiza kurya baho bose siko babonye kimwe. Abagabo 2 babona ukwabo, abandi bagabo 10 babona gutandukanye no kujya kw'abagabo 2. Yego ayo bakozi baziba neza ngo barangize bavuye gutata. Mose ateranya abantu ababwira ngo muze babwira amakuru, ni muze mwumva amakuru y'abagabo bambiye gutata. Ni Mose umugabo wa mbere w'umuhezi ijambo baravuga ngo twabonye abanaki n'abayebusi n'abagira ubwasha ngo turabitegereza dusanga n'abagabo b'abanyamaboko cyane kandi ngo bitegereza muri abagabo bamenyereye intambara ngo n'abagabo bakomeye. Mbese ngo abanaki ngo twatubitegereza ngo tukabona ngo bamaze gukora abagabo barebare bakomeye imbere yabo ngo twatubitegereza ngo tukabona dusa n'utunyegesho ngo kandi nabo ngo niko baza batubona. Ngo baza batubona ngo tumeze nk'utunyegesho kandi natwe ngo